Twongeye kubaha ikaze inshuti z'Abarangi TV. Uyu ni wa mwanya rero tuba tubagezaho ibikorwa bitandukanye by'Abarangi. Kuri uno munsi rero tugiye kwakira umubyeyi akaba umurangi ndetse by'umwihariko akaba ari n'umuhereza. Kuri uno munsi rero tugiye gusobanukirwa Abarangi ni bantu ki, hanyuma araza no kudusobanurira imivurire yabo. Tuze gusoreza ku ngingo ivuga cyangwa se igaragaza itandukaniro riri hagati y'Abarangi n'amavuriro, cyangwa se itandukaniro riri hagati y'ivuriro n'amadini. Abantu bakomeje kwitiranya ibintu bakavuga ko Abarangi ari idini, nyamara bavura bashingiye ku mbaraga z'abamarayika. Muratangira mutwibwira amazina, hanyuma mutangire mudusobanurira Abarangi ni bantu ki. Amazina nitwa Aho Bayifura Marie Chantal, abanura Karere ka Kicukiro, Umurenge wa Masaka. Abarangi ni imbaraga z'Imana zikomoka ku Mana. Nago rero Abarangi ari idini, ni ivuriro gakondo rivuza Abarangi. Ubwo umuntu ubyumvise bwa mbere yasobanukirwamo iki? Abarangi benshi barabitiranya ko ari idini, ndetse kubera ko Abarangi bavuza ingoma niwo muti wabo. Ikindi ni imbaraga z'Imana zikomoka ku Mana. Dukunda kubivuga mu nyito yo kuvuga ngo ni Abarangi, ariko ubundi ni abamarayika b'Imana baje gutambira ikiremwa muntu kuri iyi si yacu. Abarangi rero inkomoko yabo ni iyihe? Baje bafitiye intego? Ubu ngubu ubutumwa bwabo ni ubuhe? Intego Abarangi baje bafite ni ukuvura abantu bafite indwara zayoberanye zikomoka ku myuka mibi, amarozi, ndetse no ku mashitani. Ubwo ngubwo hari abantu bajya bavuga buriya amarozi ari ukwinshi cyane, hari n'imyuka mibi, hari abantu batazi gutandukanya imyuka mibi. Iyo myuka mibi muvura ni imyuka mibi ituruka kuri karande gakondo kamere kameza miryango. Iyo mu basekuruza bacu baterekeraga bakanabandwa, Abarangi ntago bemera izo mbaraga zo kubandwa no guterekera. Hari amarozi y'ibihuherano, hari amarozi iyo bakuroga. Ibyo ni byo Abarangi baje kurwana nabyo. Muvura rero mu buhe buryo? Mukoresha iyihe miti kugira ngo muvure? Cyane cyane ko umuntu iyo yanyoye amarozi aba yayanyoye cyangwa yayatambutse, kuvurwa nabyo biba bikeneye ko hakoreshwa izindi mbaraga kugira ngo akire. Kuvurwa kw'Abarangi bavurisha imbaraga z'abamarayika, nk'uko nabibabwiye imbere. Uvurwa bitewe no kwizera kwawe, umuntu agasabira bwa burwayi cyangwa cya kibazo kigakurwaho. Gute? Iyo Umurangi ubwe amaze kugusuzuma akamenya ikibazo ufite cy'uburwayi urwaye, niba bukomoka ku myuka mibi ituruka muri karande gakondo kamere kameza miryango y'iwanyu, icyo gihe mu myizerere yawe yo kumenya icyo kibazo ufite, uwuvuza Abarangi nawe waje kwivuza, mufatanya kurwana na cya kibazo mukiyereka marayika ariwe wa Murangi, ndetse n'Imana ruhanga ihanze byose kigakurwaho. Nta muti Abarangi batanga. Biragoye kwiyumvisha ko nta muti umuntu anywa ariko agakira. Mwe ni iki mumusaba kugira ngo ahangane na ya marozi yanyoye, ahangane na za karande zikomoka mu miryango akomokamo? Ni iki mumusaba muri za mbaraga ze kugira ngo nawe agire uruhare mu kurwanya iyo myuka mibi murimo? Icyo tumusaba ni ukwizera. Iyo amaze kumva ikiteza ibibazo afite cyangwa se cyamukururiye uburwayi, tumusaba kureka ikibi n'igisa nacyo. Akenshi tubwirwaho karande zo mu miryango, iyo unywa inzoga ushobora guhamagara ya myuka mibi, ndetse mugahurira mu muhanda wigendera ikaba yagusama atari niyo mu muryango w'iwanyu, kubera ko uyihumure cyangwa uyinukeye za nzoga. Ni ukuvuga ko ibyo mumusaba n'ubundi ari bya bindi haba mu madini n'amatorero bavuga ko bitemewe kunywa inzoga, ubusambanyi, ndetse n'ibindi biyobyabwenge? Gusa ibyo turabimusaba ariko dutandukanye n'itorero. Twe ni ubuvuzi, tuvuza ya mpano y'Imana ariyo bamarayika b'Imana.
ntabwo twebwe rero dusenga ahubwo turavura ariko tukamusaba kwanga ikibi n'igisa nacyo nta bantu bajya bananirwa no kwihangana nibyo muwa mwamutegetse kuvuga ngo reka izo nzoga reka iyo tabi reka ubwo busambanye ibyo birabananira cyane cyane bamwe na bamwe baratsindwa bakananirwa iyo naniwe rero satani ishobora kuba cyangwa se zamandwa ishobora kuba bwa burwayi bwe butakira kubera ko nubundi arimo kuyihindiri yo kubana nawe hanyuma rero hari abantu bakomeje kwibaza abarangi batandukaniye hehe icyo kintu ragira ngo mugishimangire nubundi mwakigarutseho batandukaniye n'amadini cyangwa sitorero aho batandukaniye n'amadini ndumva nabigusobanuriye ko abarangi ari ivuriro atari idini aho batandukanira rero mu idini barase baramya imana cyangwa bakajya gushima imana mu byo yabakoreye nkanjye ubikubwira ndo munyagaturika umunsi wo nemera wo mu myemerere yanjye ku cyumweru njya gusenga nkajya gushima imana yuko ibyo yengejejeho aho rero niho bitandukanira kuko mu barangi bo bavura za ndwara zimwe zananiranye kwa muganga wa kizungu zimwe bashyira mu buhanga n'ubuhanga bwabo babireba ubwo burwayi niwe bashe kuboneka ibyo ni by'abarangi bavura yego tumaze kumva ibyo abarangi bavura ndetse n'icyo basaba wowe ubagana kugira ngo ubashe nawe kugira uruhare mu gukizwa kwawe ariko hari ikibazo abantu bakomeje kugenda bibaza cyane cyangwa se abarangi bamaze imigihe nabo bibaza cyane ukuntu bafatwa muri sosiyete ubona imyumvire y'abantu n'ukuntu babafata ubona bihagaze bita amazina menshi babita n'ibindi bitandukanye gusa hagati aho ngaho ushaka kugutuka nagaturanye igitutsi kiza yagutuka ubwo rero bafite ko buri wese afite uko abyumva usibye no kuva mu barangi no mu madini hanze ngira ngo mujya mwumva ko hari amadini ataremerwaga nk'abayisilamu kumva harimo abavuga ko babumva abahamya bakavuga ko bumvwa bitewe n'imyumvire ya buri muntu natwe nacyo twahinduraho icyo twebwe duhamanyaho n'imitima yacu ni uko dukora ibitatandukanye n'iby'Imana ishaka kuko niba uvura umuntu ndumva n'Imana hiri yaba yishimiye yuko mu butumwa yatanze kuri ba marayika bukorwa neza kuko ibiremwa byayo bitarimo kuri manganya ngo bibe byagenda buherehere ubona hari abantu bafite iyo myumvire usanga bafite abaturanyi babo abana babo nyamara badasobanukiye ko za karande zo miryango zituruka mu bisekuru byatambutse arizo zabase uwo muryango udatuma utera imbere ariko babwira ati hari abantu batabara ntibabyumva urabagiriye inama yeye inama nabagira umuntu uzi ko afite icyo kibazo cyane nk'urubyiruko hari igihe dusanga urubyiruko rwa ruri ku mihanda abana babaye mayibobo abanywa amatabi ugasanga ababyeyi babo baragerageje kuba babajyana no mu bigo bimwe na bimwe bibasha kubafasha kugira ngo babigishe ariko ntibikunde kubera ko batarimbuye igitera cya kibazo nabagira inama rero yo kwegera abarangi ubyo babavugamo siko bari benshi bavuga ko babyumva ni inzoka ni imyuka mibi ariko njyewe ubivuga ndabivuga mbihamije kuko nanjye navuwe n'abarangi nubwo mbavuza nta myuka mibi nigeze mbabonaho ese koko ikintu cyo bakomeza kwibaza no muri comment bagenda bavuga ate abarangi basenga inzoka ibyo bintu byomareho impungenge ibyo bintu ibyo ni ukubeshya cyane abarangi ntabwo basenga inzoka kuko inzoka usibye ni inzoka leta yacu y'ubumwe dukunda cyane ndetse yatumye tubasha no kugaragaza umurangi tukaba tugenda mu muhanda turi fiyeri tubikesha imiyoborere myiza y'iki gihugu niba umuntu atarana n'itungo mu nzu haba ihene inkoko n'inka inzoka niyo yajya kubana n'umuntu njyewe ubwanjye ubibabwira ninye inzoka nanayibonye mu nzu ntabwo nayiraramo ubwo rero abantu bavuga ko ari inzoka sinzi ahantu babivana icyo mvuga cyo nzi nahamya nuko abarangi ari imbaraga z'imana inzoka wenda nk'umuntu mukuru ashobora kuyibona akayihangane ariko se n'umwana w'igitambambuga ibyo dukora tubikorera ku mugaragaro si ibintu duhisha umwana yabona ya nzoka najye hanze kuvuga ngo nabonye inzoka ibyo ni ukubeshya cyane hari abandi bibajije ngo
muvuga ko mukoresha imbaraga z'abamareka mu kuvura abo bafite izo za karande abarozwe n'abafite ubundi burwayi bwananiranye ariko se izo mbaraga za marayika zakomotse maramatsiko na tangiye nkubwira ko ari imbaraga z'Imana ni imbaraga z'Imana zikomoka ku Mana benshi bavuga ngo ni imyuka mibi umwuka mubi wakirwanya ntabwo bishoboka niba rero twe tuvura izo nyabingi tukavura ibyo bitega uwarozwe nibyo byose cyangwa se zokarande ndumva uko biringiranye igisubizo nabanagwaye cyabacyoroshye cyangwa se kinumvikana na mwuka mubi wirwanya yego turabashimiye murakoze cyane ku bisobanuro muhaye abakurikira ijwi ry'abarangi hari benshi rero bagenda bandika comment tutaje dufata umwanya buri gihe hanyuma abamusobanukirwe ku byo muzajya mushaka kubaza na kindi rero mwe musabwa nukanda like share ndetse na subscribe kugira ngo mujye mubona amakuru yacu ku gihe ari nako mutanga ibitekerezo cyangwa se ibibazo hano nicyo babereyeho bazajya babasubiza umunsi ku munsi ariko tukiraho ngaho uramutse ufite umuntu ushaka gutabariza kuvura inshuti cyangwa umuvandimwe munsi aho muri comment harimo nimero de telefone wahamagara abarangi bakagufasha nawe ukaba muri bamwe batabawe hanyuma rero mugire ibihe byiza ikiganiro cy'uyu munsi naha tugisoreje murakoze nawe ubutaha.